Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru y'iminsi, mumeze mute? Ni Chantal Hakiza. Narimbakumbuye hano kuri groupe. Ya, nizere ko mwiriwe neza, bari mu gitondo, nizere ko ari mwaramutse, bari mu gitondo, ni bakiye hano, ni ngiye mu gitondo, iwacu ni mu gitondo. Ya, ngiye gutangira akazi, ariko noneho numvise nshatse kugira ngo mbaganize. Hashize igihe hano kuri groupe tutaganira ku bintu byerekeranye abifuza kurushinga, kuko nicyo kintu cyacu hano tugomba kuganiraho. Ya, aha ndi kuri groupe y'abasore. Abasore muraho, murakomeye, mumeze neza? Ya, njye ndaho, ndakomeye. Nari maze igihe ndi muri vacances, narafashe konji, kubera ko akazi kenshi maze iminsi mfite. Ubwo rero nagarutse, ndashobojwe, nzajya nza uko mbishoboye, uko Imana ishoboje, bitewe n'inshingano nyinshi nyine ngomba mfite. Nyine murabyumva, ntago biba byoroshye. Ya, nagira ngo mbaganirize ku kantu gatoya muri kino gitondo mbere y'uko njya mu kazi. Hariho ikintu kinje ku mutima muri uyu mwanya. Uno munsi ni ku wa mbere, uyu munsi ni ku wa mbere, ni igihe dusengera urugo rwacu, ni igihe dusengera ingo nyinshi, ibyifuzo dufite by'izindi ngo. Uyu munsi dusenga twiyirije, amasengesho yacu tuyafata twiyirije. Hanyuma tukagirana ibihe byiza n'Imana, tukagana n'Imana, tukagera ku rugo rwacu. Nibyo nkunda kubwira abantu benshi cyane, urugo rwacu turutwikiriza amaraso ya Yesu Kristo, kuko urugo rutarimo Imana burya ruba rumeze nk'aho ruri ku manegeka. Ya, ubwo rero noneho nagira kuganirize mwebwe basore no munsi, nagira ngo mbigishe ukuntu ugomba gusengera uwo muzabana, nubwo utarabona, nubwo utaragira gute. Ni ukujya usenga kenshi gashobotse cyane, ukajya wegera Imana. Muri iki gihe abantu benshi nyine hari habona bambwira ngo hari abasore nganira nabo bakambwira ati, Shantari, reka sha, nta mwanya umuntu aba afite wo kujya wo gusenga n'iki byose. None se ubungubu twe uko tuwufite? Njye ndakora full time, nkora guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, guhera mu gitondo saa tatu kugeza saa kumi n'imwe, ariko nkabona umwanya w'Imana ngomba guhereza Imana mu buzima bwanjye. So urumva rero ko nta excuse nimwe ufite yo kuvuga ngo ntagomba kuba imbere y'Imana. Muri iki gihe abahungu baravuga ati nta bakobwa bagihari, nta bakobwa bari seriye bahari. So ubwo urumva ko wowe uravuga ngo nta bakobwa bahiri seriye bahari. So mu by'ukuri reka nkubwire ikintu, ubundi igitsina gabo bajya bavuga ngo ntabwo gishobora kuba umugore. Niko abantu benshi bakunda kuvuga, ariko ni ukwibeshya. Urashobora kubona umugore, ariko ukabona umugore atari wa wundi ushobora kuba ukabona umukobwa wa wundi ushobora kuba waryama nawe ukanezerwa, ushobora kuba wagira gute, ariko atazaza kukubera umugore. Kuko hari igihe kenshi abasore mureba inyuma, mureba inyuma niho habakurura, ku mukobwa asa neza mu maso, afite amaso meza, ku mukobwa afite taye nziza, ku mukobwa agenda neza. So ugasanga utwo tuntu niko dutangiye kubakurura, iby'inyuma kubakurura kurusha. So rero icyo Imana ikora muri wowe, igufungura ubwo intuze ubwenge bwo mu mwuka, ugufungura ubwenge bwo mu mwuka, ukabona uriya mukobwa w'imbere, uriya mukobwa wabonye ateye neza, uriya mukobwa wabonye afite amaso meza, uriya mukobwa wabonye afite biriya byose byose byiza uri kubona hariya inyuma. Umenye yuko ni kiremwa muntu, afite izindi kamere muri we. So rero Imana icyo ikora ni iki? Kwegera Imana ndi kubabwira, ujye ufata igihe, ni ukuri pe, ujye ugerageza ufata igihe mu cyumweru cyawe, mu minsi irindwi ugira mu cyumweru, ufata igihe cyo kwiyiriza usenga, uvuga ati Imana mpuwo
tuzubakana uwo tuzumvikana muri byose uwo tuzubahana uwo utuzagirana urukundo buryo ndagira ngo babwire ngo ahantu hatari urukundo urugo rwa rwo rwose utari mu rukundo buryo nta rugo ruba ruriho yikerike cyose ruraza umuyaga bameze nkaho nk'inzu iri kuntuze kumanegeka kuko inzu iri kumanegeka umuyaga uraza ukayihuha ikabiyikubise hasi so nicyo rero nshaka kubabwira afite ugomba gutangira muri icyo gihe ukiri gutereta ukaje usengera uwo mukobwa Imana izaguhereza Imana ikaguhereza umukobwa uzakubaha umukobwa muzumvikana muri byose umukobwa muzasangira twose umukobwa uzakubera best friend buryo reka nkubwira ikintu nta cyiza cyo kugira umugore wawe best friend kuko iyo ugize umugore wawe best friend mushobora kuba mwagira ku bintu byinshi cyane ndabivuga kubera ko ni ibintu mbamo mba mbona ko njyewe n'umugabo wanjye turi mariye turubatse tumaze ejo niho tuzuza imyaka ejo na anniversary yacu tuzuza imyaka 14 turi mariye ariko ndagira ngo mbabwire ngo turi ntuze turi umugore n'umugabo tugira urukundo rudasanzwe hagati yacu turi yumvanamo bidasanzwe turi best friend turi inshuti ikomeye cyane akantu umugabo wanjye abonye nange ubwo ngubwo nufuka ko nange nkafite wa access icyo memke amafaranga yacu dukorera buri muntu wese abazi yunda akorera n'unda yakorera tukashyira kuri konti imwe ugasanga ibyo bintu byose nibyo bigira gute bigafasha kubera ko nushaka umugore uzumva ko nyine azaza w'umugore yicaye mu rugo agire gute niki byose icyo ndagira nkubwire ngo nta muryango uri kubaka ugomba gushaka umugore w'umunyabwenge umugore wari we wese igitsina gore cyaricyo cyose ntago ariko kigomba kuba wa mugore uvuga ati uyu mugore ni umugore nishimira uyu mugore ni umugore ashobora ko nakwizera hari gushobora guhura n'umukobwa cyangwa n'umukobwa ugasanga ntago rwose mwumvikanye bitewe nuko utigeze umusengera rero ugifata igihe cyo gusengera umuntu muzabana ni byiza cyane ndagira ngo mbabwire ngo iyo umuntu wamusengeye niyaje urabibona koko urabibona kubera ko kumvikana haba hari hagati yanyu so rero muri kino gihe byo wagira ngo sinzi ntago nzi ikibazo cyabaye kera twebwe twimariya umuntu yahuraga n'undi niki byose ugasanga babaye connected nubwo babagwa bari kure na kure cyangwa bari hafi na hafi ugasanga bafitanye connection iteye ubwoba ariko muri kino gihe abantu barahura ugasanga baradatinze ugasanga barakundanye imyaka 2 imyaka 3 imyaka 4 nyuma yaho bakadeside bagatandukana ibundi kera ntago byabagaho ibyo ngibyo rero muri kino gihe kubera ko shitari iri gukora cyane niyo mpamvu namwe mugomba guhaguruka mukegera Imana kurushaho kugira ngo Imana izabahereze umugore w'umugisha ubwo rero Imana ikomeze kuba umugisha yari Chantal hakiza nk'uko bisanzwe nizeye ko mwari mumeze neza ngiye wari meze neza ndashima Imana nagiye muri vacances ndaruhuka njya mu muryango twatumeze neza cyane ubwo namwe Imana ikomeze kubarinda ikomeze kubitaho ndabakunda cyane.